inshuti zanjye ndabakunda, njyewe sinzigera mbatenguha n'umunsi n'umwe, ariko ukuntu mbakunda ni nka bimwe mbona muri filime. Ariko inshuti yanjye, uramutse ubyutse mu gitondo ugasanga Satani n'Imana byahanganye, uri kurwanira iwawe ku irembo cyangwa se ku mbuga, wari ugiye gusenga, waba ukigiye gusenga cyangwa wahagarara ukabakiza cyangwa se ukareba iyo filime.